Nibyo ngibyo rero muri rusange ku ikipe ya Nyamukandagira mu kibuga kikarasa ibiti tumace nejo isambiri ubwo abantu muzayirebera hatandukanye nani Kigali nabonye hari na ukuri kwa gasogi na reyo umupira muri stade uzaburimo kenshi yarabikonfirimye rero mugeyo abazaba bari muri stade amahoro muzagira amahirwe rwose yo kureba iyi mace imbona nkubone neza cyane mahirwe masa kuri aperi ko nibyanga nyine aho bizakoraho bizabakoraho cyangwa se n'ubuyobozi bwabo bifite uburyo buzabiringaniza ariko uko byagenda kose ntumbwire ngo habonetse akavagari ka bya bitego rwose hari n'aba rumunywanye ibyo uvuga uti hari abatazarenga Kanombe bakaguma mu misirisi bajya bakagera i Kanombe bajya ahandi ariko rero nkivuga ibyo bajya ahandi wewe ubwo twagiye kuri rayo na gasogi ribu yabanje ibwira uwo bita make gove bati ngo ino ubanza utwitabe cyane ubwo ribu itashyizeho ikirimo iramuhamagariza ahangaha mfite komvokasiyo se imyiteguro ribu nawe umuntu agiye kujya mu kibuga gutegura kw'abareyo batejo bundi watsinze igitego amagaju cyari ikijura noze nicyo bamutumije iyo bareka kabanza kareka gakina iyo bareka kabanza itari icyo bamutumije niyo ryari igihugu cyacu uyu munsi ku isaha isa tatu n'igice n'ubwo mwanda mukuye muri mudu ahubwo ubu yagezeyo hari umuntu twari turi gusangira umunsi umwe ngiye kubona mbona muri baraje n'ipingu ngo pa ndahereza ndavuga ndajya kubaza si ko byo bikomimba binogeje ndamenya binogeje n'inyongera bati naryagaho igisambo oya yarahyanje genda nawe wafata kuri ndetse n'umwuka byaramwe nimukurikira nanjye ntibambara mukuru yes ribu rero yamubwiti bwana Nshimiyimana Make Gove utuye mu kagari utuye mu ntara mu Kigali akarere ka Kicukiro ati telefone nayo bayishyiraho ariko sinyivuga ati dushingiye ku ngingo ya cyenda n'iya cumi z'itegeko nomero 12 akarongo 5/17 ryo kuwa 7 ukwezi kwa 4/17 rishyiraho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha hakurikijwe kandi n'izo ngingo zose bakagenda bazivuga ati utumiwe ku itariki ya atutumiwe ku itariki ya 20/9/2024 3:00 kuri ribu Kanombe aho dukorera numva yavuyeyo so yagezeyo huye ariko bamugumanye se ndamenya niba akiriyo arigiye baguhamagara uzi ko uragaruka ko mbona batamusabye kuzana akamambirira bikarangira arabikubwira bamusabye kuzana n'indangamuntu ye indangamuntu ugahita bakubwira ati ariko oya leta uba wa telefone ariko ntabwo iteka ryose winjiramo nyine ntabwo winjiramo ariko nanone ashobora kukwira umunsi wose ugahunga hari ibyo bakusobanuza yaba yagiye hari n'ibisobanuro byiza agiye gutanga none se bavuga bati iki gihe iki n'iki n'iki wenda wari uri kumwe n'iki gisambo iki n'iki n'iki byagenze gutanga ubuhamya ntabwo baguha konvokasiyo baraguhamagara ni timu niyuzi urumva ni timu niyuzi iri turi kukwishamo ijisho nitoroshe nyine urumva uvuga ati uyu mugabo rwose ubwo birabona ubwo gasogi nyine wa mbere nyine atangiye guhamagarwa nibyo ngibyo hariya iyo bwa mbere utitabye bigenda bite baguzaniye iya kabiri iya gatatu niyo baguta muri yombi burya burya ntabwo iteka ryose iya mbere ariko ntabwo mvuze ngo gove ntiyitabe mumbabarire niyo munyumve neza nigeze kunkubita iya gatatu yari intwaye ribu mbere bayeje bayicisha munsi y'urugi kuki se utitabye narababwiye ntabwo yari ujuje amategeko ureze ucisha munsi y'urugi rwanjye namwekeka ibyaha rwose ngewe nk'ubu bampamagaye ntabwo uhita ngewe niruka wirukazwe n'iki none se nawe ntabwo ugira umunyamategeko se aragenda akakwitabira cyakoze icyo nacyo wahamagara umunyamategeko avuga uti barajyana ntuyanyine kareka ariyo yijyanayo kavuga ati ari mu kazi noza akazi uragata kariko kagutunze nyamategeko wazamuhemba ikizi ubwo rero twagiye mu mukino wa Rayon Sports na gasogi ariko ubwo n'umunyamategeko gasogi we yamuherekeje kugira ngo batabona ikibazo wiwe ahubwo we nawe gasogi yamuherekeje niba kampani burya ariyo yamuherekeje yatumijwe ku bibazo bya gasogi kera bambwiye sitori y'umuntu yari yafunzwe baragenda barabiringaniza kera nyine buriya kera amategeko n'amabwiriza barabyicaga bati rero ni mu modoka bukire azakine wenda ibindi bize kuza nyuma
ava muri gereza aragenda arawuconga subirayo amaze gukina kera kera rekazeje bundi nyuma ya genocide wabivuze na genocide se umukinyiza wakinaga mu ntare wo mu ntare nawe gene yaragira afungurwa akaza gatera gasubirayo ndiye byo mbizi n'imbere ya genocide Pierre byihorere zabibaze Salvatore mushuti wanjye kiri president w'intare wagendeze imbere ya genocide rwose ari umukinyi ngo habati kabo ariko natwe twari tumufite muri segite baramufunze bye yofu bagiye baravuga batamwe mubiringaniza za kina boye natwe se giteri yacu ari mufite konsera agenda akamusaba kaza gatera match ubwo atyari igikinyi nubwo cyakoze ibyaha ndakaza kabutera da ngibyo rero duhere muri Lyon Sport Lyon Sport ejo yakoraga imyitozo yari ya retse n'itangazamakuru rihagere kugira ngo riganire n'abakinnyi Lyon Sport mbere yaho gato rero yari yabanje gushyira hanze ubutumwa ku masaha y'isaa saba n'igice gutyo n'indi minota Lyon Sport yanyujije ubutumwa ku mbuga nkoranyambaga butanga umucyo bushimira abakunzi bayo mu nzego zitandukanye Lyon Sport iravuga iti binyujije kuri X yayo Lyon Sport iragira iti kamere kuri ubwo butumwa ariko zabwa Ivrin nabwo akabuterekaho ntacyo butwaye kabisa Lyon Sport iti rero turi gikundiro turashima buri umwe uri kugira uruhare mu kubaka gikundiro atanga inkunga ya mikoro n'iy'ibitekerezo kandi wa muvandimwe kamananga ati nanjye nzanye ibitekerezo ngo imikino iri imbere itegurwe erga ntabwo abantu bose bafite amikoro nyine ushobora no kubafite ibitekerezo kamananga ibitekerezo by'uko ari ibintamarwa ariko nyine ni ibitekerezo byubaka wa mugani bo bakeneye ubwo rero bahita bashyiraho utudomo dutatu ngo abashimirwa babashyira mu byiciro bitatu hari ugushima babarizwa muri fan club iyo niyo ya mbere ku ikubitiro bashyizeho bashimira abayoboye Lyon Sport mu bihe bitandukanye ni aba kabiri aba gatatu bashimira special team basoza bashyiraho uturiro bati aba Lyon nibwo twaza ubwo byazaga bikurikira nyine n'umwuka wari uhari niduce ku ruhande ntekereza ko aha hari nko gukuraho icyuka cyari gihari cyo kuvuga ngo ese kwaba bahuye kwaba bari gutanga inkunga ubundi biremewe Lyon Sport rero mbona uko yabyerekanye cyangwa se uko yabitangaje avuze ko buri mu Lyon wese n'uri gufasha mu buryo ubwo aribwo bwose Lyon aricyo gihe ikeneye abantu nta n'umwe uvuyemo ni nk'ubutumwa bwo kuvuga uti buri wese uri mu Lyon ahuri ntiwikange rwose ntawe uhejwe kuba yafashe ikipe ye tagira n'uterwa ubwo bakuye abantu mu rujijo twese twabyibazagaho hano ejo tuvuga bati aba barayifasha mu rwego dore ko bo babise babashyira muri rwa rwego bavugaga ejo wapingaga mbwira ati ntago ari imena urumva nubwo bavuze ko ari abayoboye ariko bo biyita imena urumva ntabwo ibyo tubigarukaho nyine ntabwo bigarukaho ariko ikigaragara none se bo babise imena nyine dukomeze ibyo mvuga yewe ntabwo babise imena ariko bavuze abayoboye ariyo ahubwo iyo special team yo ni special team ni yayindi isanzwe yafatanyaga n'ubuyobozi mu gushaka abakinnyi n'ubyibuka imwe yigeze guteranya miliyoni 40 ishagura umwataka urumva nayo ejo bundi yakandaga akanyenyeri amafani club nayo amaze iminsi ari uko nguko urumva n'abantu n'ubundi mu Lyon wese yabaye open nawe watanga amafaranga yawe yakwemerwa kugira ngo ufashe Lyon Sport mu kuba yafashaka intsinzi ubu nta muntu ukumiriwe nk'uko cyaje twavugaga ati iyi ngiyi bakoze inama baremewe ariko niba Lyon Sport ibazirikana ikabashyira ku bikorwa byabo bakoze umuhuro nyine ubwo iyo gisigaye urumva niba Lyon Sport ibazirikana ngira ngo ivurinde mu kanya arashyiraho ubutumwa bwabo neza kuri cano kugira ngo burebe niyo bakoze inama yabo nikikwereka ko n'ubuyobozi bwatangiye kubazirikana bukareba ko hari umusanzu wabo fose ariwo twashimaga tuvuga ati atari ibintu bakore wenda mu buryo bwabo bakabikorwa muri rusange ikipe ikabyemera byaba ari byiza rero ubwo ikipe yatangiye kubyemera ikabashima ndasi nuko yemera umusanzu wabo ko batanze ushobora kugira akamaro mu ikipe ya Lyon Sport ibi rero ni ikigaragaza ko n'umuyobozi Roger uhari nkuko byavugwa ko ari inyuma yabo abiragaragara ko ari inyuma yabo ahubwo noneho abarimo kubasekaga babahugurwa amenyo bavuga ati mwakoze amatsinda nk'aya yandi yabereye mu Kinigi ndumva ahubwo batangiye kugenda bajya ku ruhande bakaberereka kandi nabo bari muri special team ahubwo ikikwiriye gukorwa cyangwa se kubaho niyo n'ubu stil biracyagaruka kuri leta njyewe hakorwa iki kugira ngo umureyo wose wiyumvamo ko ari umureyo bose bashyire hamwe batagiye muri ubwo butsindatsinda
no kurwana kuko muri ba muri abo bantu bose tuvuze bayifashije iyo special team iyo ayo fan club yewe nabo bahoze bayobora Rayon Sports ubundi muri rusange baba yarabareyo nyakuri bose ndavuga bose baba yarabareyo nyakuri niho hahande hakabaye havamo umuyobozi aho kugira ngo bajye kufata Leonidas wenda w'umwaperi cyangwa se wa polisi ngo bamuzanire bamufurika muri Rayon Sports hakabaye wa muntu noneho muri abo bayobozi bose bijyanye n'ibi bikorwa akora n'ubunyangamugabo muziho ni no kumugirira icyizere yaba kumotse muri abo bahoze bayobora Rayon Sports yaba kumotse mu fan club yaba kumotse muri special team ariko akaba ari umureyo nyakuri nyine bitewe n'uko bamuzi ibyo rero byakozwerwa nande byakorwa na leta nkuko ariyo yari yatangije nibyo twavuga tuti ubyo mwakemuye ikibazo ntabwo ari uburyo bwari burambye gukemura ikibazo mu buryo burambye bwakabaye buturuka ahangaha special team muri aba n'aba abahoze bayobora Rayon Sports n'aba amafan club hagarariwe n'aba ngaba noneho izo nzego zose abo bose bashimirwa bagahurizwa hamwe bakaba ari bubakare uwo batibonamo agahuzwa cyangwa se none se nyumva sha njewe njewe ngira inama ndakubaza mutangaza ubu ngubu hano njewe na Faustinho na Eritier na Shafi bavuze bati tugiye gutora umuyobozi nti ukaba ushaka uri guhihibikana kuba umuyobozi tugatora Faustinho n'urugero wavuga ngo watangira gutera none se basanze neza ikibazo bose akanyirukana hari ikibazo cyaba kibiteye ntiyaba yakuyeho umwuka mubi nyine nange nicyo nkubwira utezwe ikibazo cyangwa ugaragara nk'aho ari we Leonidas iyo leta niyo ifite ubushobozi bwo kubidetekta kuko niyo Leonidas njyewe Sadate mu gihe mbona ko atangiye kugenda neshwa mu buzima bwanjye nge namugira inama imwe sibyo Sadate abantu benshi babaye makipe gutya akabashwana bakabona bakunda siporo nibayivamo bashinga yabo Juvenal yabonye Kiyovu imure kuri nyanye ngiye kuyumuha Kiyovu Sports Juvenal yabonye byanze Juvenal akura make karenge ajye gushinga Daxi uwitwa Haji Mudaheranwa yatanze amamiliyoni ariko kumutuka bigakomeza kumutuka ngo yazanye Jean Marie na Gwabira muri Rayon abantu bakamutera amabuye uwitwa Mudaheranwa Haji Yusuf ajya kwikora gorira yiwe yego ikipe yitwa Mira Ace Besko namaze kuyivamo iguzwe n'abandi bakire Besko natabyemera neza ariko mvuga ati ikipe ya Toruyije yagiye gushinga Monza yiwe igeze mu cyambere sibyo Beckham ntabwo ari umuntu wakiye za Manchester yaguzibye no wa piramide yavuye muri Arahiri urumva nuri ya murindwa wa Uganda yavuye muri Villa ahunga ibyabaye gura mwaya buna mwaya ivamo Vipers iyo urebye ikintu ukabona kitagukunda kitakikuriho ba nyiracyo baba utakwivuriza neza kugira ngo ubahimishe kuri umu sportif n'abagukunda bose ariko se buragenda ugafunda icyawe rero uruzinginga nuko mu gihe uri kuvuga ngo hari abatamushyigikiye ko se avuga ko hari abamushyigikiye abamushyigikiye bajyana n'ikipe ye cyacyagenda hanyuma se we yirukanye babanda avuze ati mwebwe mwabasaza mwe muri abasaza muhamwe kuko biragaragara rubanda nyamwinshi nimujye gushinga iyi ubu muyobozi uyoboye Rayon Sports lo majorite umuyobozi uyoboye Rayon Sports Roger yamaze kuyoboka ubutegetsi bwa bamuvuga icyo sinye kandi aramuhirika sinye yagiye mu nama bishwa icyo ariko icyo mutangaza avuga icyo kigaragara wibesha ndabwiye ngo niba babaye ubu social media zabo niba zihaye felicitation abantu batemerwaga bakabemerera yazihaye bose uwese uri bya special team special team yari isanzwe mu ikipe abo bantu ntabwo bari basanzwe mu ikipe special team yari isanzwemo perezida yayitabazaga n'umuperezida ucyuye igihe yayitanze amafaranga ejo bundi 100,000 kugira ngo special team ifashe ikipe urumva yari abisanzwemo ariko niba ikipe ubwayo batajyaga bagaragara kuri social media za ekipe bakaba bemewe bagahabwa ikaze mu kugumya gufasha Rayon Sports sibyo batari fan club bari barirukanwe bari baragiye ku Rwanda bari baragiye ku Rwanda sinakubwiye ko Jean Fidèle yaratumiye abatumira se twiyeze ubona ubutumire bwabo niba muhamagara Paris Sadate wagumye mwikubaho yarabatumiye uwo yari yigeze ubona ubutumire bwabo mutangaza inama umugiriye niyo kujya gushinga iki singi byawe niba uri umusportif wahuze ukubita iyo reyo unabatangaje Kenneth ntabwo yashinze iye ntabwo bahabura niba uri umuhanga mu mupira ngwino ushinga iyawe umere na Kenneth none se mutangaza ntabwo ashobora kuba umureyo nyine akaguma nawe akaba umureyo nakunze abantu muri patriote patriote bashatse ijambo muri aperi bararibura yego bajya gushinga patriote ya sadatu uramugira inama yo kujya gushinga barabonye ko atahirika perezida wa aperi uriho atakubajije
ati kuki utari gukangura bamuvunye kujya gushinga ikipe yabo akaba ariyo kongera imbaraso yabo batwaye ibikombeza natafite igikombe sakubwira ati nanjye natafite igikombe bari anirejo bayibayemo bihe byinsinzi batwarana na nabwe ari batumira batumira nk'abamambure bare bakera ushobora kuba mu ikipe baramaze tego twasanze nabwe ari batumira nk'abamambure bakomeye mu kwishora ushobora kuba mu ikipe ariko utabona insinzi nabwo iyo uvuza muvunye egarereyo nuvuga ari wagaconde garereyo nina bunyamupira niba yaho amagawe nafanda akamubaza ikiciriyo cyawe n'ibiki byose akamusubiza mu kinyabupfura niba gacinya ari ibyo bakinye muri apeli abari bamwe namwe ugacinya ariko uwagurize wagiye gutira muri apeli niwe azibonamo uravuga uti aboreyo ni DNA yabo mu maraso ni maraso yabo kandi agaruye kubera ko babagaruye niba mu myaka itanu baragiye ku ruhande nta musaruro n'umwe wagaragaye bakaba bagarutse bagukubita ebana bagukanga ugenda uhunga uvuga amagambo yandi solution ihari mutandabasubiza usinga ya TV mutandazaje wose mutandazaje ntabwo ashobora gusubira inyuma agakusanya imbaraga kagaruka imbaraga nazigara mu kipe ye azayikubita ubuko nibyo mipira nibyo ngende mbabwira mwese muntu ukuvuga ngo runaka nagende n'undi nagende ariko byose ibyo bikemura ikibazo ubujibe n'asafanya amazi bya Rayon Sports arebya Dax none cyagiye azanye miliyoni 500 uwabonye se bataramwamagaye abantu bamwe batamufata icyemezo ngo bamwamagane none se beresko namaze gushingiye nibyo agiye mpamvu nanjye nakubwiye nti icyo leta yabafashije muri ibi ngibi niyongere ibafashe badetekite umuntu uteza ikibazo ntabwo ari umutanga azajya si wowe udetekite umuntu uteza ikibazo kuko hari abandi bashobora kukubwira bati ntabwo agiteza niba ari umusimutive abantu bose batangiye kubona ko ibintu yatangiye kujyana mu rwego muri politike kandi n'ubundi ibyo bintu bya politike ndetse n'ubwa mbere bije ntiyabizanye nyine nyine nagenda ashinga imiyezi iwe muri politiki kuki se nyine yakomeje none se mutangaza uramugira inama yo kuva muri reyo ngendagira inama roje ndetse yatsinzwe ndagira inama kandi nawe bamushimye ariko se bamushimye aho muri special team genda kuri wa rutonde ugeze ubona izina minisiteri rushagira ari special team ariho kuri special team batagiye mu nama yabo ya special team kandi yaravuze ngo abantu bagiye mu nama neza imeze nk'iy'abakuru urazana ibyo ngibyo none ikipe irabashima yamwamaganye kure imwereka ko ibyo yavugaga atari ukuri irangira ibishyira kuri twitter ariko se nawe arabisoma arahunga uyu munsi uyu munsi ni budetekisi nabonye uyu yanjye natanze mbere kumugeraho kandi nkubwira abantu bose bagiye bivugira amategeko kuko mutangaza agirega impamvu abikubwira mutangaza agiye aratarabona uruhande rw'ikipe uruhande rw'ikipe ntigaragaza ngo ihagaze aha cyangwa se ahangaha kuko ni bwa bumwe bw'abariyo wasanga ari bwa bumwe bw'abariyo nyine bashaka gukomeza kuzana ariko ngewe icyo ufite amafaranga yawe icyo nihagaze ni inshuti yanjye nzajya mufana icyo nihagaze ya mutangaza ajya ataragasaza iyi nama iraremye pe iyo nama ntabwo itomoye kuko babona ko muhagaze ni itorero iyo mwinaniwe mu itorero ushinga iryawe babona ko muhagaze ku ruhande rumwe we ni itorero iyo mwinaniwe inama nziza gushinga iryawe inama nziza leta twanenze na bizinesi abantu iyo mushwanye ufata iryawe RGB twanenze ko yakemuye ikibazo mu buryo butari bwo cyangwa se mu buryo bwihutiraho buhutiyeho nibona ikibazo uko giteye mu rwego rwo kurandura ibyo bibazo bikunda kuboneka muri Rayon Sports ukeneye ko akomeza agutukwa kuri za social media sinasoza gutukwa by'ikindi ukeneye ko se by'izina rye ubundi se niba mwaramaze kugera kure batamututse yari izamukiye izina ryaramuhaye urumva Faustini leta yakemuye ikibazo mu buryo buri tamporere ariko budatanga igisubizo kirambye nirebe muri aba bantu ninde uteza ikibazo njye simuzi nongere mbisubiremo sinzi niba ari sadati cyangwa se bariya basaza ariko jya umenya gusoma n'ibimenyetso by'ikirere niba leta yaba irebye ikareba uwitwa roje ikavuga iki roje ugaruka roje roje we ni visi perezida nsoze vuba vuba wigihe wabyongoreye se ni gitoya njyewe uwitwa roje we yagarutse nyine nka visi perezida noneho leta niza ikavuga itari ko wowe sadati ni urugero wa mugani ko umaze kuba umutwaro w'aba bantu wabaretse cyangwa se bakavuga bati ese wowe muvunyi igihe wikururiye muri ibi bintu nibi ibintu wabiretse nta mureyo uvuga ko muvunyi ari umutwaro ni urugero nge kandi mvuga ko kuri leta izajya kuvuga wenyine oya nawe ni wowe ndashobora kuba ari wowe uvuga ko ari sadati y'umutwaro hari abavuga ko muvunyi nawe ari ikibazo muri iyo byihorere barabyishimiye yihorere ntiwamubona n'ikipe yanyuzwe kuko nge hari n'uwambwiye ati leonida nibyo mutangaza ajya kubwira ubundi hari uwavuze ati ngewe hagati y'uyu muvunyi na sadati ati bose ndabamaganye niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti
abo bantu babiri urumva position urimo iyo ntabwo yubaka ngo turatugabane ni wanga bimeneka oya ibyo ntacyo byabimaze oya ntabwo navuze ngo turatugabane cyangwa se bimeneka ngo bose bari ngo niyo bose bagiye oya nuwabivuze ari igitekerezo kiba ari cyawe oya ni nk'ukuri ko n'ese cyo cyasa data undi ninde wakivuze bagenda se ngiye mpagaza aha ngaha navuze nti Martin aravuga ngo iki umucamanza n'ese Martin wagize mpamagara ukigikiye Sadate nange se ntabwo ukeneye koreta koreta ihora muri Lyon Sport buri kanya oya ni ibikemura ibikemuye kuko biragaragara ko itigeze ibikemura yarabikemuye kuko yarabikemuye se amaze no kwemera ko abantu bazana n'impunzi zabo kandi yari yabwiye mujye ku ruhande mutangaza uremeza ko intege za Sadate zageze leta se iyi pronounce Sadate mutangaza intege za Sadate zageze ariko nawe tanga umwanya umugani wa mutangaza reka nawe kumwara ikibazo rutajya kuvuga igitekerezo abantu baravuga ngo turavuganira muri umwe umwe tugende byoro njyewe ndebye mu madarubindi yanjye sibyo ano nicaranye mara yabo ntamutangazaje ntamutangazaje nkamenya ibyabaye ava yuko urumva abagabo bicara mu nama kuwa gatanu nibwo umugabo witwa Jean Fidèle yujuje icyumweru asezeye sibyo arangije gusezera uyu munsi nibwo yujuje icyumweru saa kumi n'imwe z'umugoroba nibwo twabonye itangazo urumva mu masaha saa cyenda gutyo Jean Fidèle amaze gusezera icyumweru nibwo cyuzuye minisiteri ntabwo iravuga uruhande iriho ariko nzi ko bahamagaye uwitwa Kayisira amubwira ati perezida mu itangazo yanditse nubwo icyete yose ntayizi yanditse ababwira ati ikipe mbaye nsezeye kubo twafatanyaga Kayisira amubwira ati uracyari muri komite Kayisira aramanika baramubwira ati ko bigaragara ko yamenyesheje mwebwe mwakoranye nawe Kayisira ati reka mbaze minisitiri minisitiri amubwira ati ba witonze urumva Kayisira amubwira ati ariko njye narasezeye naranditse utarasezeye uya nyine utarasezeye ni roja urumva Roje nawe baramuhamagara Roje aravuga ati jye sinajya kuri Lyon Sport nani nagiye ku Rwanda hari ibyo nemeranyaga na Jean Fidèle byo kuzana Sadate urumva ntago ntabwo ari bwarasa niko yabivuze kandi mbikubwira urabimbwira se ndareka nivugira ibyanjye na bankubwira nawe uraduha indi verisiyo yawe baramubwira ati ntabwo mutangaza uri kutubwira ibintu numva byimbitse komereza nyine ngiye wongere kubikubwira bamubwiye ngo tutamenye bijye utamenye ariko nimero ya Roger katumuhamagara tubwire ko adashyigikiye Sadate nyine muhamagara ko ari byatemeranya na Sadate muhamagareza na ku telefone yema nimero ni je uhamagara tujye duca impaka nyine ni je uhamagara cyangwa je ku wa gatandatu nzashaka nimero niba utayifite reka tuzamuhamagara ejo tuzikubwire uwa akubwira ko se ntekereza ko atangira mu byo apfuye na Jean Fidèle mutangaza murete gatoro reka mutangaza ajya banza tubwire muri iyo ngingo mu byo Roger yapfuye na Jean Fidèle harimo kugendera ku mabwiriza cyane cyane y'umuntu witwa Sadate wazanaga amafaranga ariko akayakurikiza no gutegeka uko ikipe igomba kubaho kandi bikagenda no mu fani krebe yiwe kuko abafani krebe menshi yari yarasize ari wuzi abayobozi bayo uko bariho bamushyigikiye urumva kandi bo bagize inama y'ubutegetsi bwa Lyon Sport Roger yagiye abona ibyo kwivangira yavuga ngo tugiye kuzana umutoza w'umunyamahanga umuntu akumva ngo yazanye Masudi urabizi ko aribyo nta muraro ya Roger ya mbere yo kugenda mu kuba yajya ku ruhande kandi we wari ushinzwe ibyo ngibyo Masudi yazanywe nande Jean Fidèle Roger yari yazanye umutoza mu Bubiligi urumva baramushwanaho kandi amafaranga yari ameze hafi kimwe urumva arabwira ati uyu mutoza nzi ko nabaga muri komite y'abagacinya twari narwegeye hafi yashwanaga buri munsi urumva Roger yagumanye na bano bagabo kuko bari mubwe mu bantu ubwo Roger abonye uwo mutoza ataje yacitse intege ibindi bajya mu nama agasanga ubuyobozi bufite ibindi nama yabo hariya Masudi yasimbuye nde Masudi na n'ubu aracyaregwa yasimbuye wa mu yasimbuye uyu nguyu nuza simbuye nde yasimbuye uyu muri gasoke muri nuza muri Kigali yasimbuye ni wa wasimbuye Bukasa se hajya ni wa wasimbuye Bukasa simbuye Bukasa yasimbuye Bukasa Bukasa kanga Batista yatoje imikino ntuze yarasigaje hanyuma Bukasa yarasigaje bahita cyangwa Bukasa yarangiye sezo ya inigizi ya kabiri aho Masudi ya kipe ya karindwi Bukasa yarashoko ubwo rero Roger agaruka te rero nibyo wari urimo Roger rero urimo uratubwira ibintu ndimo ndababwira ubwo ministeri yavuga ati nta muntu dufite ubu muri komite ugaragara niba Gahisira avuze ko yeguye ni wowe usigaye muri komite wadufasha ikipe mu gitegurwa ugategura amatora ukabura Roger aravuga ati kambanze mbitekereza ariko njyewe numvaga narasezi yego Roger aravuga ati njyewe ngiye kugisha inama abakuru muri Lyon Sport barambaza abandi arabavuga aravuga ati genda mujye inama araza ajya kureba Maitre Fred urumva ahasangayo na Gacinya amuhamagaye
baragenda baricara bavuga ati kuba ari mu kunsaba kuba nafasha Rayon Sports haba namikuru mubizi ibazo bya Rayon Sports murabona nabyivanamo gute mutamfashije baravuga ati urashaka kufasha bwacu ati nimumfasha ndagumamo kujya onegura amatora ariko nimutamfasha nanjye ndajya ku ruhande ministeri ishaka abandi cyugira bizi ko bari bahamagaye na Dr. Norbert bavuga ko ari we yashobora gupropoza mugeruje yaba byanze waba uri hafi ngo wabufashe ikipe bya gateganyo yego byarangiye rero Roger agane nabo bagabambwa ati ntabwo kwagutiza imbaraga kuko n'ubusanzwe twabibonaga ko intege zari ari nkeya Roger abaza Fred ati wamfasha tukavugana nabo bantu bose mbere yuko guhamagara abanyamakuru bajya kugaragara mu nama Roger yabanje kwanyura ngo yarabanje kuhanyura mu nama yavuganye na barabagabo nta waroreye kandi mbikubwira kandi wowe ntabwo yagaragaye mu bantu ndabikubwira mutangaza wibeshya Roger ntawe uri muri Rayon Leonidas ubaze nta muntu n'umwe ubaze muri Rayon Sports wahingutse muri Rayon nicyo bita ibyahishwe kandi nkubwira ngo ibyahishwe inama yo ku cyumweru inama yo ku cyumweru bakanya kanga kujyayo wo muri Rayon Sports ntawe bahamagaye kanga kujyayo uraze ko ari umukozi Roger ntawe uri uhari ndamuyango n'umwe waruri muri yana Roger umuntu waje arambwira ngo nagaragare muri media avuze mbere umva nta muntu waje arambwira ni umuntu waje arambwira ngo uvuze ngo ni mbere ariko Roger nta waruri muri yanama kandi bimubwira ni byahishwe ni ibibeshyo bya mutangaza ni kubesha ni ibintu ugiye gupapira kandi mubwira ngo ngiye bona sanze telefone yanjye yaranumiye muri yanama mutangaza baramamagaye sinagiye cyambere byagaragaye ko byiri yanama utabizi oya mpamvu bikubwira kugira ku munsi bayakujyayo ku munsi kandi nkubwira ngo kuwa kane tuganira no kuwa gatatu tuganira njyewe nta kintu wigeze uvuga kiri muri iriya wowe kuko wari nimugoroba wasize wowe muri televiziyo nagusize mu bare yo none wasize none wasize nagusize bari barimo mure mu nama ntabwo bari barimo bagiye kugufa umwe muri bo yarari bagiye kugufa rumatari rumatari gute kandi nkubwira bona nuko bavinumye ngo bakubwira nibyo bo bishakiye ariko bitari byabereye muri iriya nama nkubaze inama zabo za mbere za zamani mutabaza nyinariyo yajyaga harizo yabeshyaga ko zabaye zitigeze gute sinajyagamo muri cyagiye muri ya kampani y'abantu basaza basaza hari ibyo atakubwiraga byose ariko simbizi nari impari simbazi sinandi twajyanye kwa Tadeyo se kwa twagiye mu bya masoko twagiye mu yanina twagiye amasoko ibyo bintu bya twagiye amasoko ni ibintu byo kubeshya beshya byo gupapira mupapira gute nta muntu n'umwe wowe nakumwe ngo mwereye mwereye ku cyumwe Roger Roger ajya kubasaba uruhushya sibyo rwo kujya bamwemere ko bazamufasha Roger bategura imana inama kuwa kabiri Roger arabo yabonanye nabo baravuga ati ugendere tujya kubwira imyanzuro y'inama yacu ariko iriya nama nyine ntiyari arimo kandi kugira ngo yarabanje arahakata mugeze umwana amafoto ugendere utiyari arimo nama utigendere mbere yuko bahamagara abanyamakuru baze kubafotora sibyo kandi nakubwiye ko nanjye bamagaye nkwereke minsi koro ko bamagaye inshuro eshatu bambuze nagiye muri siporo si kuwa kabiri dukora tisa na kubiri mutangazaje yari afite uyu munsi afite amakuru aya mutangazaje afite ibyo bamududiriyemo ninjoro gute se baramufomata banze gute se kuko ibyo yavugaga ejo n'ejo bundi kandi ni amatagiyemo ariko agendeye yewe yewe icyo nabona gari yo sport nabaga yo sport nakubwiye yanditse kuri twitter nk'ubu jari kambwiye ati ati Roger yari ariko jari kakubwira ko Roger yakandagiye nawe akajya mu rwanda ahita imana akavuga ati Karenzi ugera ubaze mu kiganiro cyangwa ushaka undi wowe batwandike poste mu kanya Karenzi nawe uvuga ko Roger abo yabonanye nabo oya muri iyo nama ese rero ni dasi cyo akana niki ikindi Roger yanakubwira ati nabona reka nemere ko da yanabonanye nabo ariko atari muri iyo nama ariko anagura ati naho aravuye njya no kureba na Sadate ibyaza dati simbizi ibyo rero nabyo ntibyagutangaza nawe ubitubwire niba ubifite ibyo bibonanye na Sadatu ngiye mpamvu mbivuga nuko ati iyo nama ntiyayigiyemo urambwiye uti ninjoro ngo yagusize mu bareyo ubwo nabareyo nyine bakubwira ati mutangazaje twakumvise wenda mu gitondo uvuga ibi nibi reka none uvuga ibi nibi igihe hari cyumvikana icyo mutangazaje utubwira nuko ubuyobozi bwa reyo buriho Roger ari kumwe n'abahoze bari muri sport ubuyobozi buriho bushyigikiye inzego zose nkuko bigaragara mu itangazo bwashyize ahagaragara baravuga ko bishyigikiye buri muntu wese witeguye gutanga umusanzu muri inama yawe mutangazaje ukagira uti njyewe nkagira inama Sadate ave muri reyo ajye muri reyo ajye gushinga ikipe ye cyangwa ze muri aperi ntajya amanika amaboko aze muri aperi niba yishaka ashaka ibyishimo cyangwa aze muri gasogi nayo iramuha umwanya areke kubabarira muri reyo ariko se wowe ko Juvenal wamushimiye ko agiye gushinga ibyo gutashimira Sadate ko agiye gushinga ibyo oya ariko se bose si bamwe Juvenal urwego rumwirukana rwari ruhari Juvenal hari urwego rwari rufite ubushobozi bwo kumwirukana ariko se hagiye ko yaciyeho
urumva haje kwaciwe bo bamukinye umutwe ntubone iyo bataza gutekereza kitwa company agahinda gatana kijyamo ngo agiye kukiyobora nanubo bakibahagamo iyo kuma muri association iyo haguma ikintu kimwe cy'association akaba ari wari ukikiyobora n'ubu yari kubahagama yari kuba kibahagama okay hanyuma nibyo rero umukino uri ku munsi wejo Rayon Sports yo tuvuga izakina na Gasogi riteguye Rayon Sports riteguye amatike muyagure rwose atangiye gushira yes cyane igeze kuri 70% rwose na muri visa VIP akanyenyeri 9-3 kabisa urwego hanyuma ukareba umukino wa Rayon Sports na Gasogi ukagura uzasifurwa na Samuel Uwikunda azaba ari hagati mu kibuga ubwo ibindi tuzabigarukaho mu kiganiro cyacu cyo ku munsi w'ejo hanyuma championnat suwo mukino gusa uhari muri Rwanda Premier League andi mikino izabikinwa mutangaza irategerejwe irategerejwe andi makipe araza kuba ari mu kibuga guhera ku ikipe ya AS Kigali izabicakira na Rutsiro ku isaha 9 Bugesera na Edenzel nabo bazakina 9 hanyuma Amagaju iza azakina n'ikipe iza azakira Musanze ku cyumweru umukuru Victor Sport wazire ya Televizio ari ya uye mugiye gorira izabikina na Marine kuwa mbere Police izakina na Muhazi Muhazi ngo bakinye bahagaritse imyitozo niyo kipe ya mbere itangiranye ibibazo bakiri kare Muhazi United ku munsi wa kane abakinye jo ntabwo bakoze baravuze bati mubanze mu zero nyine ariko n'izindi ngo zigiye guhagarika ikipe yitwa Etincel Edenzel abatoza bamaze amezi atatu bararira yo kwarika bakinye amazi abiri nabo kumwagiye yo mbona bamurika bambaye amakoti hanyuma ejo jangwari nava mu Misiri Etenseri nibatsinda bitandatu muti twatsinda ikipe ikomeye muti kitaza nawe gira uti haruna mwe ntimwamuzanye mu ntebe uyu mupira wacu urapfuye urantare turi ku munsi wa kangahe turi kwa kuri jurune kuri jurune ya kane turi mu kwa kangahe turacyari mu kwa 9 champion yatangiye mu kwa kangahe kwa 8 ibaze champion kwezi kumwe na kone kuruza ubwo ni wese ubwo koko bantu bantu bazageza mu kwa gatandatu kuko tutabeshyanye umupira wacu uraguza ukongerwa tera kamu haje ukamaze cyo kubukene butangiye kare uzatanya kuzira amafaranga bana rige nayo yabeshya beshiza yose yivanye ku birarira ariko umupira w'u Rwanda ubakiye ku kibembo bizongera gutangwa by'ukwezi ubakiye ku kinyoma gusa wongera ukwezi bizagaruka urabyuka Rwanda rige hindisha Rwanda Premier League bahinda gatano umwaka utaha turaba dufite abafotanye bikorwa buri kipe yose kuva ku ya mbere kugera ku ya 16 tuzayihemba wabikoraga aragiye Rwanda Premier League isigaye kuzasubira mu biro bya Kamarade tumutera kamu mu mwanyi Jonathan bimeze bite bimeze bite bimeze bite hanyuma rero ubwo twagiye uyu munsi Patriot muri basketball iraza kuba ikina na APR umukino wabo wa gatano ubwo abantu mujye muri BK Arena nimo n'indi mikino za rega zirimo zirakina imyanya aho ngaho iciriritse witwa mushuti wacu rero nda witwa Gaspari ati witwa Sadata kwire kwirukanwa kambo rw'ubunyamuryango bwa Rayo akagakorwa nandi rero abenshi nabonye cyo bagihuriza ikibazo bigakorwa nandi uretse kuyemukira aho guhana muraza ikibazo bigakorwa nandi aho niho ruzingi azambura generali ayo mafan club kandi ubaza umunyamuryango amaho yawo ya nani ubunyamuryango Sadati fan club ni ukuriye kumwambura abamubwira kandi uzo usanga yirusha amafaranga hari inzira mu kigiye oya uzo usanga yaba amahirusha amafaranga mwebwe yamwiruka niteze mutangaza twagiye kumugana Afrika kugana Afrika araza ko hari imikino yo kwishyura kuva ku mukino ariko n'u Rwanda rwa ntuza n'u Rwanda bazamutse mwanyumwe n'urwo 130 cyari bazatugeza bazatuvana muri aya majana byarira nanjye buryo cyo ni ikibazo tumaze imyaka mu majana yes kubgana afika imikino hari Belouizdad iri kumwe na AS Douane bagomba kuba bakina kabisa Belouizdad yari yaba bayitsinze igitego kimwe bw'iwabo biraza ko ari akandi kazi hanyuma ku munsi w'ejo match zari 9 TP Mazembe na Red Arrows bazaba bakina Petro do Rwanda yari yatsinzwe na Maniema 2-1 bazabisobanura ku munsi w'ejo 10:00 arahiri na Gorumaya 12:00 nabo bazaba bari mu kibuga Orlando Pirates na Joan Galaxy bazakina isa 12 Orlando begeri yabate 2 kubusa Mamelodi na Mbabane Swallows bazabacakira isa 12 Young Africans na CBE yo muri Ethiopia isa moya bazakina Esperance de Tunis iri kumwe na Decada ikipe ya Pyramide na Apple twabigarutse ho narahiri na Gorumaya nazo zakina ku munsi wese ntiwabivamo byose ni byinshi hanyuma Constantine muri Confederation Cup na ikipe yitwa Enso Trema yo muri